Yatumaze noneho. Ndetse nawe usanzwe kubyumva, Imana izadufasha ikagukura ibyo mwifuza. Ukamasa inama kuko ibyo basenga isezerano kuko amasafa igihugu cy'ubunyage ndetse bakagenda baboneye igihugu cy'isezerano. Bafite byuma ndetse n'ababwira bose twararongoraga, twarajyaga, twabikoraga ikindi twese bose inshuti barabyumva. Bakunda ku rutare maze arapaka myinshi cyane biga mu butayu, bagombaga kumara iminsi 3 mu butayu, imyaka 300, imyaka 400, abagore bakiri ibirenge, abagabo bakiri ibirenge. Ayo DJ, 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 hola, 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 hola. Hola, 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 DJ. Manya ngere mu. Uwo mukobwa rero, hari ukuntu umuntu agira gute karota, ukarota ukavuga hari ugeze kurota no gusa imodoka. Mu gitondo ushatse imodoka ndayibona. Njyewe umukobwa numva twakundana mu Rwanda, ngiye kumuvugira imbere y'amateleviziyo, hari amateleviziyo ngacanye. Ni ukuvuga ngo umukobwa bamwita Muheto Divine. Ku buryo n'ubwo nimubonye nahita kumva na muhorera muhorera kugira ngo naheza se yego. Muheto uramukunda? Muheto ndamukunda ku buryo nanahera n'umwuka. Umukundira iki? Ku buryo njye nta handi bakujyanye mu bitaro, wenda bagushizemo za pomboni, wavunaguritse amaguru yagiye arabura, uravunika, ariko hari ukuntu uze kumbwira ngo moto yagonze umumotari, nako ngo kasike yagonze umumotari. Ibyo bintu biramutse bimbayeho, njye noneho nkaba ndi mu bitaro, bagushyizemo bomboni, bagushyizemo inshinge, bagupakiyemo amasahani, sinzi ibintu byagupakiyemo, bakambwira ati Muheto ku muryango, natoroka ibitaro nkajya kuri mwe. Yego se. Yeah. Ni cyo kintu wigiye Iwawa? Iwawa harigisha, iwa mbese Iwawa, reka mbivuge maze nkorore. Oya, uretse gukorora tubanze tuganire. Ni ukuvuga ngo rero icyo muri Iwawa, Iwawa nyine bakwigisha ibintu bijyanye na discipline. Bakwigisha? Discipline, bakakwigisha ukuntu wiga nyine, bakwigisha ukuntu wiga discipline, bakwigisha mu kuntu umuntu imodoka ishobora guterura moto, bakakwigisha ukuntu igare ryaterura umumotari. Ibyo byose twarabyize birarangira. None igitangaje muri ibyo, njye nize kuri Mariya ngo abana bakunda gukina n'utunyoni, narabiririmba, diregiteri yarankubise kirandenga. Manya ngere mu kabi. Uwo mukobwa rero, hari ukuntu umuntu agira gute karota, ukarota ukavuga hari ugeze kurota no gusa imodoka. Mu gitondo ushatse imodoka ndayibona. Njyewe umukobwa numva twakundana mu Rwanda, ngiye kumuvugira imbere y'amateleviziyo, hari amateleviziyo ngacanye. Ni ukuvuga ngo umukobwa bamwita Muheto Divine. Ku buryo n'ubwo nimubonye nahita kumva na muhorera muhorera kugira ngo naheza se yego. Muheto uramukunda? Muheto ndamukunda ku buryo nanahera n'umwuka. Umukundira iki? Ku buryo njye nta handi bakujyanye mu bitaro, wenda bagushizemo za pomboni, wavunaguritse amaguru yagiye arabura, uravunika, ariko hari ukuntu uze kumbwira ngo moto yagonze umumotari, nako ngo kasike yagonze umumotari. Ibyo bintu biramutse bimbayeho, njye noneho nkaba ndi mu bitaro, bagushyizemo bomboni, bagushyizemo inshinge, bagupakiyemo amasahani, sinzi ibintu byagupakiyemo, bakambwira ati Muheto ku muryango, natoroka ibitaro nkajya kuri mwe. Yego se. Yeah. Ni cyo kintu wigiye Iwawa? Iwawa harigisha, iwa mbese Iwawa, reka mbivuge maze nkorore. Oya, uretse gukorora tubanze tuganire. Ni ukuvuga ngo rero icyo muri Iwawa, Iwawa nyine bakwigisha ibintu bijyanye na discipline. Bakwigisha? Discipline, bakakwigisha ukuntu wiga nyine, bakwigisha ukuntu wiga discipline, bakwigisha mu kuntu umuntu imodoka ishobora guterura moto, bakakwigisha ukuntu igare ryaterura umumotari. Ibyo byose twarabyize birarangira. None igitangaje muri ibyo, njye nize kuri Mariya ngo abana bakunda gukina n'utunyoni, narabiririmba, diregiteri yarankubise kirandenga. Ubukwe bwarabaye, abantu baranywa, ibintu biratungana. Birangije ngo hari umugabo bita Petero yarengeye ahantu yagiye kwibeta, agarutse asanga ibintu byose. Iyi keke igura angahe? Waba ugiye kuvuga ngo washakaga akawunga? Bayivunjemo agafuka ka kawunga si zo basaba. Haranditse ngo happy birthday Clarisse. Bayitiye mugire ngo muterure.